tugiye kuganira ijambo ry'Imana. Ijambo tugiye kuganira turarisanga mu gitabo cya Daniyeli igice cya 11 umurongo wa 32. Daniyeli 11:32. Kadusome mu izina rya Yesu. Abaca mu isezerano azabayobesha kubasheshenga, ariko abantu bazi Imana yabo bazakomera bakore iby'ubutwari. Katuyasubiremo. Abaca mu isezerano azabayobesha kubasheshenga, ariko abantu bazi Imana yabo bazakomera bakore iby'ubutwari. Imana yacu nihabwe icyubahiro. Haleluya. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana. Abo twari kumwe i Nyamata ku munsi wa kabiri ni ijambo twavuzeho, ariko ntabwo turi busubire mu ngingo twavuzeho zigera kuri enye. Imana ishimwe. Ahubwo turakomeza, kuko ntabwo dusubira kubwira abatari bahari. Iyo umuntu atumvishe ikibwiriza kuvuga ngo twarebye izi ngingo ebyiri eshatu ntacyo babimumariye. Cyokora bari bahari wenda barakomerezaho, ariko abatari bahari turakomeza ku cyigisho cyacu cy'uyu munsi. Abantu bazi Imana yabo. Haleluya. Niyo ntego y'icyigisho cyacu, cyangwa niwo mutwe w'ijambo ry'uyu munsi. Abantu bazi Imana yabo. Haleluya. Rero kuba twamenye ngo uzi Imana yawe, ntimureba uburyo twese turi hano mu materaniro, ariko buri wese afite uburyo afata Imana ye. Imana ishimwe. Buri wese dushobora kuvuga Imana, ariko tukayivuga mu buryo butandukanye, kubera yuko buri wese afite uko yayibonye. Haleluya. Ariko kumenya Imana dushobora kuyimenyera mu ijambo ryayo tukayizera, ukabanga Imana ndayizi. Ariko kumenya Imana yawe nk'uko Daniyeli yabivuze birenze cyane kuba warabatijwe, birenze kure cyane kuba utanga amaturo n'ibya-10. Haleluya. Birenze kure kuba uri umukristo mwiza abantu bashobora kureba, abashumba bakakureba bakavuga ngo uriya mukristo ni umukristo mwiza. Hari ibimenyetso rero bijya bigaragaza ko umuntu azi Imana koko. Haleluya. Hari ibintu biranga umuntu uzi Imana ye. Daniyeli aravuga ngo abaca mu isezerano. Ntabwo ari ibyo byo guca mu isezerano uyu munsi tugiye kuganira. Tuje kwiganira ku bantu bazi Imana yabo. Yesaya yigeze guhanura aravuga ngo abasore b'imigenda, abo ngabo bazagenda bacogore, ngo ndetse n'abasore bazananirwa rwose. Haleluya. Ngo ariko abategereza Uwiteka ngo bazagenda ntibazacogora. Imana ihabwe icyubahiro. Ngo baziruka ntibazananirwa. Imana ihabwe icyubahiro. Niba abasore b'imigenda bashobora kunanirwa, ariko abantu bazi Imana yabo ntabwo bazigera bananirwa. Haleluya. Abantu bazi Imana yabo bameze nka wa mugani Yesu yaciye. Haleluya. Aravuga ngo inzu yo ku rutare n'inzu yo ku musenyi. Aravuga ngo umuntu wumva amagambo yanjye nayakomeze azamera nk'umuntu wubatse inzu ye ku musenyi. Aravuga ngo imvura iragwa imivu iratemba, ngo byose byikubita kuri ya nzu iragwa, ngo kuko itari yubatse ku rutare. Ariko arababwira ngo nanone umuntu wumva amagambo yanjye akayakomeza azamera nk'umunyabwenge wubatse inzu ye ku
data narababwiye ngo nubona ngo umuntu w'iki gihe ngo Imana ntintabaye ngo mbivuyemo rwose igendera amahoro ntabyo wari urimo. Amen. Oya rwose iri torero sinzarigumamo nta rukundo bagira. Ntago nawe rwose uzi Imana yawe. Niba abantu batagira urukundo bari wowe urutanga ariko. Haleluya. Haleluya. Niba abantu badafite urukundo ubundi ntago tuzabazwa ibyo twakorewe, ahubwo tuzabazwa ibyo twakoreye abandi. Haleluya. Ntago Imana izakubaza rwose ibyo bagukoreye, ahubwo izakubaza ibyo wakoreye abandi. Amen. Abantu bazi Imana yabo rero bameze nk'uyu muntu wubatse inzu ye ku rutare. Muri uru rugendo harimo ibikomeye byinshi, ariko hari abatubanjirije bagiye urugendo nk'urwo natwe turimo tugenda uyu munsi, kandi barangije bagerayo amahoro. Hari abatubanjirije bakoreye Imana mu ntambara no mu mpaka, ariko ibyo byose ntibyatumye batayikorera. Ariko umuntu korari nyivuyemo yikorari rwose. Ntabwo ikibazo ari korari mwene data, ikibazo uzi Imana yawe. Mukristo uzi Imana yawe, cyangwa umeze nk'ababandi bahuriye na Yesu ku misozi y'imizeti ngo arabagaburira bararya barahaga, ngo barangije umunsi ukurikiyeho, haleluya, ngo basubira mu midugudu yabo ngo bajyanye n'ubuvungukira bwari bwasigaye, ngo banyanyagiza mu bo baturanye bose bararya, ngo bamaze kurya baravuga ngo ejo tuzasubireyo. Yesu atanga imigati tuzasubireyo. Ngo baragaruka, ngo barangije basanga aho yakorewe itangaza ntawe uhari, ngo barambuka bamusanga aho yari yagiye. Haleluya. Ngo Yesu abitegereje abona imitima yabo irarikiye iby'isi cyane kuruta uko bararikiye ubwami bw'Imana, atangira kubabwira iby'ubwami. Arababwira ngo ninjye mutsima w'ubugingo, kandi unja ntazongera gusonza ukundi. Arababwira ngo ninjye amazi y'ubugingo, unywaho amazi y'ubugingo azadudubiza mu bugingo bwe kuzageza mu bugingo buhoraho. Ngo baravuga ngo imitsima iraza ryari, ngo bamwe batangira kugenda biyifura. Kwiyifura no kugenda buhoro buhoro nk'uko twaturi mu materaniro, bagahera kuri murongo w'inyuma ukabona umwe aragiye mu minota 10 undi akagenda, mu minota 20 undi akagenda, ukaza gusanga mu rusengero hasigayemo abantu bakeya. Ngo Yesu arahindukira, ngo ahindukirira abigishwa be, arababwira ngo mbese yasigaranye na 12 gusa, kandi barabana ibihumbi n'ibihumbi. Ngo arababwira ngo mbese namwe murashaka kugenda? Haleluya. Ngo Petero aramubwira abazi Imana yabo, abazi Imana yabo. Iki gihe tugezemo ni icy'ababyeyi bazi Imana yabo, iki gihe tugezemo ni icy'abagabo bazi Imana yabo, iki gihe tugezemo ni icy'urubyiruko ruzi Imana yabo. Ntabwo ari abandi bakiyitiranya. Haleluya. Igihe cy'Imana yitiranywa, umuntu ajya agarukira mu nzira urugendo ntarugeze ku musozo. Ariko umuntu uzi Imana ye, nubwo urugendo rwaba rurerure, nubwo urugendo rwaba mu bunyerere, nubwo urugendo rwaba mu intambara, uyu nguyu ajya akomeza. Haleluya. Akavuga ngo nsize ibiri inyuma kugira ngo nsingire ibiri imbere. Ajya avuga ngo ndasiganwa ariko sinkuru utaziyonge. Haleluya. Rero Daniyeli aravuga ngo abantu bazi Imana yabo. Haleluya. Haleluya. Ngo Petero aramubwira ngo twakuvaho tukajya he handi, hari wowe ufite amagambo meza y'ubugingo. Reka nze nkubwire bene da, iyo ubona abantu babirambyemo, hari abasaza bakuru, abo ijambo ry'Imana ryita abasaza bakuru, abandi babaye mu gakiza bakijwe muri za 60 n'uyu munsi bakaba bakibirimo. Si uko batahuye n'intambara. Erega gukomerera muri aka gakiza ntibibuze ko dutuye kure y'ibibazo, ahubwo turi mu bibazo ariko Imana ikabiturindiramo. Imana nihabwe icyubahiro. Dutuye mu mubiri ariko Imana iturindiye muri uyu mubiri. Dutuye mu isi y'intambara, ariko Yesu ntabwo yaje gukuraho intambara, ahubwo yaje kuziturindiramo no kuzazidusohoramo amahoro. Imana ihabwe icyubahiro. Abantu bajya bibesha rero yuko bazi Imana yabo, bahura n'ibibazo, abanyabwenge, abanyabwoba n'abatizera, ngo bagatera umusaraba
umusaraba umugongo, ariko abantu bazi Imana yabo ntabwo bajya batera umusaraba umugongo. Imana ihabwa icyubahiro. Nubwo banyura mu bikomeye bakomeza kuzamura ibendera ry'agakiza, bakaririmba indirimbo y'108 bakavuga ngo njye ndi umukristo nubwo naterwa nkaba no ku rugamba. Ibintu tugiye kuganiraho rero muri uyu munsi, ndagaruka cyane ku ngingo ya 4 abo twabanye, ariko ni ya mbere, ntabwo ndi buvugeho icyo navuzeho ubushize, kuko hari ikindi Imana yambwiye, Mwuka Wera yambwiye. Iyo ngingo ya mbere kuri abo ni iya 4, ariko uyu munsi ni ya mbere. Abantu bazi Imana yabo ntago bajya bagurana ukuri kw'ijambo ibidafite umumaro. Ntago bajya bagurana ijambo, ukuri kw'ijambo, ngo bakugurane ibidafite umumaro. Reka nze mbabwire bene da, ikintu gishobora kugaragaza ko hari ikintu uha agaciro, Imana ishimwe, nuko icyo kintu koko uhora ukirinze. Haleluya. Ikintu kizagaragaza ko umuntu umuha agaciro nuko nta muntu n'umwe wamusumbisha cyangwa ngo umukompare n'uwo nguwo. Rero iyo dutekereje cyangwa iyo turebye agaciro k'agakiza, haleluya, aka gakiza twebwe dukerensa gafite agaciro. Hari abakarira ariko byarabananiye, hari abavuga ngo ubuzima bw'abarokore biberamo n'ubwiza, ariko bahindutse imbata y'ibiboze, niko ijambo rivuga. Bahindutse imbata y'ibidafite umumaro. Rero aka gakiza, haleluya, reka wenda nivugira kanjye kuko turi ku ijambo rivuga ngo abazi Imana yabo. Haleluya. Iyo ndebye agaciro k'agakiza, kandi mumenye ko aka gakiza kaguzwe amaraso y'umwana w'intama w'Imana. Haleluya. Agaciro k'agakiza ni amaraso y'umwana w'intama w'Imana. Iyo nitegereje, haleluya, nkareba aka gakiza, nta kintu na kimwe muri iyi si wakagurana nako waramaze kumenya agaciro kako. Haleluya. Aka gakiza, iyo tuvuze agakiza, haleluya, tuba tuvuze gukiranuka. Iyo tuvuze agakiza, tuba tuvuze ingeso nziza. Iyo tuvuze agakiza, tuba tuvuze kwihangana. Iyo tuvuze agakiza, tuba tuvuze imbuto z'umwuka, murazizi. Haleluya. Rero nta kintu na kimwe dushobora kugurana kano gakiza. Umukristo uzi Imana ye nta kintu cya hano mu isi ashobora gusimbuza agakiza. Haleluya. Haleluya. Niba agakiza kawe ushobora kukagurana ikindi kintu, nuko utazi Imana yawe. Haleluya. Ariko umuntu uzi Imana ye nta kintu na kimwe aka gakiza yakagurana. Ngo Nabote, ngo Ahabu yamugezeho aramubwira ngo wampa uruzabibu rwawe, nje nkahiterera imboga, nkaguha urundi ruzabibu ruruta urunguru bwiza. Haleluya. Ngo Nabote aramubwira ngo biragatsindwa kuba natanga umurage wa basogokuruza. Haleluya. Uwo nguwo yamenye agaciro k'agakiza, asanga nta kintu na kimwe ashobora kukagurana agakiza. Haleluya. Iyi si irimo ibintu byinshi. Haleluya. Iyi si irimo amahitamo atandukanye, ariko amahitamo umuntu adashobora kugurana ikindi kintu, nubwo
amafaranga. Haleluya! Ariko niba warakijijwe uzi Imana yawe, agakiza kawe ntuzakagurana amagambo y'amanjwe. Agakiza kawe ntuzakagurane iby'isi birangiraho. Haleluya! Agakiza kawe ntuzakagurane imigisha ifatika, kubera yuko agakiza karenze imigisha ifatika ya hano mu isi. Imana yacu nihabwa icyubahiro. Haleluya! Rero Naboti yemeye kuba yapfa kuko yanze kuguranura umurage wa basogokuruza ngo awugurane uruzabibu rundi bari kujya kumuha, undi murima bari kugenda kumuha. Rero muri iri teraniro ryo ku cyumweru, ikintu kigaragaza umuntu uzi Imana ye, ntabwo ajya aguranura ukuri kw'ijambo ngo akuguranure n'ibidafite umumaro. Mu yandi magambo ni ukurekura kino ukakira ikindi, nibyo bita kuguranura. Amen. Ni ukuba nahereza mama Delphine iyi agenda, wenda we akampa iki gikapu. Imana ishimwe. Iyo rero ikintu ufite utagihaye agaciro, nshobora kwemera guhereza mama Delphine ino agenda kuko mvuga ngo nta kimariye, mama Delphine akampa ino sakoshi afite. Ariko niba iyi agenda ari y'agaciro ku buzima bwanjye, mama Delphine nubwo yambwira ngo mama Herve ndaguha 500,000, ndaguha miliyoni, ndaguha miliyoni 10, sinakwemera kuguha icy'agaciro cyanjye. Aka ni agakiza, ibi ni iby'isi. Imana ihabwa icyubahiro. Umuntu uzi Imana ye rero ntabwo yemera kurekura agakiza ngo kamere nk'akamucika, kuko agakiza ni nk'amagi burya. Uzi ko kugwa ari ibintu byoroshye? Niba hari ikintu cyoroshye ni ukugwa, ariko kubyuka biravuna bene data. Kugwa nshobora kuba ndi mu mwuka mu gitondo ubu saa 8 nkaba nagwa, ariko kugira ngo nzongere mbyuke mbe mama Herve, haleluya, najyaga mbirebera iyo namaraga nk'ukwezi ndi muri konje ya maternité. Amen. Umva naricaraga nkumva Imana ndi kure. Amen. Kubera iki? Kubera yuko kugwa ntago kugwereka gusa ari ibyaha. Amen. Ngo n'abatarateranye gusa. Ijambo ry'Imana ngo bararimbutse ariko baraguye. Abatarateranye baraguye kuko batigeze bumva Imana ivuga. Haleluya. Hari igihe uza muri iteraniro warangiye neza, umeze nk'uwo muririmbyi waje aje gusezera. Amen. Yaravuze ngo abo twasenganye bose barashubijwe, ngo naduke nari mfite, ngo natwe twamaze kuyoyoka. Ngo kandi nza mu gakiza bari bambwiye yuko ari ahantu heza umuntu atungira agatunganirwa. Ariko hageze abona ibitandukanye n'ibyo. Aravuga ngo baririmbye ndabasezeye, abapasiteri ndabasezeye, bene data ndabasezeye. Haleluya. Kugwa ni ibintu byoroshye kuruta kubyuka. Aka gakiza rero twebwe tukarimo, amen, murabizi ko kagezweho. Amen. Ariko nge naje kuvuga ibirenze akangaka kagezweho. Tujya muri veye kuwa gatanu tukararayo tukabyina, tukenjoyinga. Amen. Agakiza mvuga karenze ibi. Haleluya. Ni wa muntu abaririmbyi b'abanyabutare bangu yageze he? Mama yageze he? Ku musaraba. Hano harimo abanyamwuka. Amen. Akangaka rero ugafite nta kintu na kimwe yakagura. Umuntu umwe yatubwiye umuntu bahaye akazi gakomeye, baramubwira ngo ariko ako kazi gakomeye ugomba kubigenza gutya ABCD. Arangije abwira uwo muntu wari ugiye kumuha akazi, aramubwira ngo ngewe ndi umurokore. Amubwiye ngo ni umurokore, aramuseka arakwenkwenuka. Aramubwira ngo wanze umushahara, avantage n'ibindi ngo uri umurokore. Atabarokora ahubwo nta nubwo mwuzuye. Ariko si uko tutuzuye, ahubwo agakiza twakiriye karusha agaciro ubutunzi bwose bw'isi yose. Uteranyije ubutunzi bwa Amerika, bw'Uburaya, bwa Afurika, bwa Aziya ukabukusanya, hari wese avuga urarengereye aho ngaho.
ariko aka gakiza karusha agaciro ubutunzi bwose bwo mu isi. Haleluya. Niyo mpamvu wagasogongeye neza, uwakakiriye neza, atari uwakarabutswe. Haleluya. Atari uwakarabutswe. Aka gakiza nta kintu na kimwe wakagurana. Amen. Mukristo ngo yageze mu isoko ry'imburamumaro, ngo kandi iryo soko ryari ririho ameza ariho ibicuruzwa bitandukanye, ngo yakwikoza ku meza amwe agasanga handitseho amagambo. Mukristo agakomeza bati kutaguze. Mukristo ati icyo ngura ni ukuri, niba guhari mukumpe, kuko amagambo menshi ngo ava mu iki? Ibicumuro. Haleluya. Mukristo yazengurutse muri iryo soko ry'imburamumaro, abura ikintu na kimwe yaguramo. Uko niko n'umukristo uzi Imana ye, haleluya, ajya azenguruka mu bintu byose by'isi, yarangiza akabona nta kintu na kimwe yakompara n'agakiza. Aka gakiza twebwe dukerensa. Umusinzi uri hariya arakwati, mwebwe mwagize amahirwe, muhora mwinezererewe, muhora mu munezero. Arakifuza ariko ntashobora kukabona. Haleluya. Usibye igihe kimwe Imana izamugirira imbabazi, nawe yarangiza akakakira, kuko agakiza naka buri wese. Imana ishimwe. Rero muri iri teraniro ndagira ngo nkubwire ngo ikintu kigaragaza umuntu uzi Imana ye, niba ushobora kuguranura agakiza amamega. Amen. Biragaragaza uburyo agakiza kawutagaho agaciro nta nakufite. Imana ishimwe. Niba ushobora kwemera kuryamana na bosi kugira ngo agushyire kuri liste ya promosiyo, kandi iryo joro bagupromotinga, ushobora no gupfa ayo mafaranga y'uko kwezi utayahembwe, ukumva ari ibintu byoroshye kuri wowe kuguranura agakiza bosi, ibyo biragaragaza uburyo utazi Imana yawe. Haleluya. Niba ushobora kuba ibizangana aho ugeze hose uri umukristo, biragaragaza uburyo agakiza kawe kari ku rwego rwo hasi. Ariko mukristo ageze mu isoko ry'imburamumaro, yasanze ameza y'inzangano, aravuga ngo wanga mwene se n'umwicanyi, aravuga ngo ndakomeje. Ageze imbere asanga ameza ariho amoko, abega basigara bacara, aravuga ngo ahangaha singura, yiremeye ubwoko bumwe, isanga yiguriye amaraso, aravuga ngo ahangaha narasingura. Haleluya. Haleluya. Aragenda ageze imbere asanga ameza yanditse abanyamwigendaho, baramubwira ngo mukristo muri iki kinyejana ko buri wese agomba kuba nyamwigenda, akagira gestion y'ubuzima bwe kugira ngo abe nabeho neza. Mukristo aravuga ngo uzi gukora neza ntabikore, ibyo bimubera icyaha. Haleluya. Barakomeza. Uko niko n'umukristo uzi Imana ye atajya yemera kuguranura agakiza, ngo kuguranire igaburo ry'umunsi umwe ngiryo umugaragu w'Imana Yakobo yaguranye na mwene se Esawu, kuko Esawu atahaye agaciro umurage w'umwana w'imfura. Umuntu uzi Imana ye nta kintu na kimwe yaguranura agakiza. Amen. Kuri ingingo nababwiye ngo simvuze ibyo twavuzeho kuwa kabiri. Nta mukristo uzi Imana ye ushobora kuguranura gukiranuka ngo akuguranure n'ibyaha. Nta mukristo uzi Imana ye ushobora kuguranura urukundo ngo aruguranure n'inzangano, ntibishoboka. Kuko ibyo afite ari iby'agaciro akomeza kubihagararaho, nubwo mu isi y'ibifatika byaba bigaragara nk'aho abuze ubwenge, ariko ntabwo tubuze ubwenge. Haleluya. Imana ihabwa icyubahiro. Yemwe babyeyi, nimushaka muzarinde mupfa mudatwaye amamodoka. Amen. Ariko mufite ubugingo buzima. Imana ihabwa icyubahiro. Haleluya. Ngo ibyo ngibyo kuri iki gihe ntabwo bigezweho. Umugore agomba kugira umugabo umujyana muri salo, wita kuri coupe, wita ku nzara, umujyana muri sauna, umuha essence. Ariko ibyo ngibyo bigaragaza uburyo utazi Imana yawe.
abatubanjirije ntabwo bagendeye muri vewiti, amen, bagendaga n'amaguru, ariko bakagenda bavuga ngo Maranata, umwami Yesu naze. Maranata kuri iki gihe bivuze Maranata ni ijambo ritari modere, ntabwo rigezweho. umwami Yesu naze kandi si ryoshe, ariko tuzarinda dupfa, bazapfa bapfa, nabo Yesu azasanga bakiriho. isi zaryohera abari mu mubiri, ariko abantu bazi Imana yabo iyi si ntizigera ibaryohera, kuko ari isi yamanukiwe n'umwanzi Satani. niba uryohewe muri isi 100%, birashoboka ko umugabane wawe uri hano mu isi, ariko abantu bategereje undi murage, bategereje gakondo, iyi isi ntizigera ibaryohera, nk'uko basogokuruza ba kera batigeze baryoherwa, ngo bose bapfuye bakizera, ngo batarahabwa ibyaseze, ngo ariko bajyaga babibona biri kure, ngo bakabyishimira, ngo bakava ngo turi abashyitsi n'abimukira. Imana ibagirire neza. icya kabiri kigaragaza umuntu uzi Imana ye, ntago arebera imbaraga z'Imana mu migisha no mu bisubizo by'ibifatika. umuntu uzi Imana ye ntago arebera imbaraga n'ubushobozi by'Imana mu migisha no mu bisubizo by'ibifatika. ntago Imana yawe, haleluya, kamvuga yanjye, ntago imbaraga z'Imana yanjye nzirebera mu mubare w'abana nabyaje, haleluya, kuko Imana ifite imbaraga zirenze ibyo, haleluya. ntago imbaraga z'Imana yacu nzirebera mu mubare w'amazu ntuze, Imana irabirenze, haleluya. imbaraga z'Imana twizeye zirenze ibifatika, haleluya. iyo urebye ijuru riruta ayandi, ukareba n'isi, niko yabwiye Yobu. yaramubwiye ngo Yobu we, nshyiraho ingabano z'ijuru n'isi wari urihe? ngo Yobu aravuga ngo sinabimenya. arambwira ati ariko Yobu, kuri umunyabwenge wamenyera uburyo amagufwa y'umwana aremerwa mu nda ya nyina. Yobu aravuga ngo birandenze. rero imbaraga n'ubushobozi by'Imana yacu, umuntu uzi Imana ye ntago abirebera mu migisha ifatika, haleluya. Imana yacu byonyine no kuba mpagaze, hari amajeke mpagazeho, hari buro zinteranyije, hari buro ziteranyije ku kuboko n'uku, haleluya, haleluya. uyu mwuka ngumeka iyo ndyamye haza oxygene bakancomeka kugira ngo mu gitondo nze kongera guhumeka. Imana yacu irenze ibyo dutunze, Imana yacu irenze ibyo dufite. Imana habwa icyubahiro. imbaraga z'Imana yanjye, haleluya, zirenze ubutunzi nagira. imbaraga z'Imana yanjye zirenze, haleluya, imigisha nakoraho navuga, kuko imbaraga ababonera imbaraga z'Imana yabo mu migisha ifatika. iyo batabonye imigisha ifatika bihakana Imana, haleluya, kuko indorerwamo y'Imana yabo ni mu migisha y'abahaje. mu yandi magambo, n'ibyo batunze, n'ibyo bafite, n'ibyo bateganya kugeraho. iyo ibyo ngibyo bivuyeho, bashaka Imana bakayibura, barakabakaba bakayibura. ariko nubwo ibyo byaba bidahari, iyo ndebye ibumoso ndayibona, nareba uburyo nkayibona, nareba uburyo epfo nkayibona, nareba uburyo hejuru nkayibona. Imana yacu nihabwa icyubahiro. iyo ukwezi gutangiye kugasoza ndiho ndavuga ngo imbaraga zawe Mana zirahebuje. iyo ntangiye umwaka 2022 nkagera kuri 29, i Rusara bashyingura buri munsi, mu Busanza bashyingura buri munsi, Kimisagara n'ahandi bashyingura buri munsi, ndavuga ngo Mana imbaraga zawe zirahebuje. iyo ndebye ko ntaryamye ku gitanda kimwe cyo muri Faisal, ngo mbe ndiho diyarize cyangwa mbe ndi ku kinini cy'umutima, ibyo byose mbiboneramo imbaraga z'Imana, haleluya, haleluya. abantu bazi Imana yabo rero ntabwo babonera imbaraga z'Imana yabo n'ubushobozi bw'Imana
migisha y'ibigaragara. Haleluya. Byonyine kuba uri guhumeka. Amen. Amen. Uza abantu bifuje kungana nk'uko ungana uko bangana, ariko bamaze kugera hacecekerwa kera. Uza abo bantu ni benshi bapfanye imigambi, ariko wowe uraryama. Haleluya. Hari uwari waryama ngo yongera abyuke nyuma y'iminsi 2 atigeze akanguka ari muzima, ngo uryame ibitotsi bibe prolonge uri muzima. Simvuga wenda wagize ibibazo by'uburwayi. Hari uwo byari byabaho hano ngo aryame saa 4 azabyuke saa 4 windi minsi 2. Amen. Usibye ko nabo mwamuri kumwe baba bagize ngo wapfuye cyangwa wagiye muri koma, ariko Imana ituma uryama ukaryama saa 4, saa 9 ukicura ugahagarara, saa 12 ukabyuka ukarambura amaboko gutya ukabona biremeye, ugahagarara ukumva urahagaze. Haleluya. Wahumeka ukumva umwuka urahagije. Hari n'abahumeka umwuka bakumva ni muke, ariko uhora n'uhagije. Imana ihabwa icyubahiro. Yemwe ba mama kuba muriho, yemwe ba papa kuba muriho, yemwe basore n'abakobwa kuba muriho. Hari abapfuye ari impinja bakivuka. Rero umuntu uzi Imana ye, nigeze kuvuga ngo akantu kose mu buzima bwanjye nkabona mwishimye. Haleluya. Akantu kose nakakandi wavuga ngo ntago ari ishimwe. Amen. Niba hari ikintu cyampaye imbaraga, amen, simvuga imbaraga zo kubigitangaza, ndavuga imbaraga z'umutima. Nuguha agaciro buri detaye yose y'ubuzima bwanjye. Haleluya. Iyo mbyutse ngahagarara nkumva biremeye, kuko nagize umugisha wo kumara umwaka nize infirmière umwaka umwe gusa, ariko twagiye dukora mastage duhindukiza abarwayi tugira gute. Amen. Noneho ni groupe tubamo ya Agape isura abarwayi. Ibyo bintu byatumye iyo mbyutse nkumva umutwe ni muzima, nkumva amaboko ni mazima, nkagenda nkumva biremeye. Haleluya. Nkavuga nkumva biremeye, mbiha agaciro gakomeye. Iyo ndiye mbiha agaciro ntitaye ku byo naba ndiye. Iyo nambaye ntitaye ku byo naba nambaye, mbiha agaciro, kuko ibyo ufite hari ababyifuza. Jya agaciro buri detaye yose y'ubuzima bwawe, bizatuma uhora ubaho mu buzima bw'amashimwe. Ubu hari abantu ngo bategereje kuzashima bubatse amazu, hari abantu bategereje kuzashima ngo babyaye, hari abantu bategereje kuzashima barangije kaminuza, ariko umunsi wawe wo gushima ni uyu munsi, kuko ibigukikije byose bigaragaza icyubahiro cy'Imana. Twatangiye turirimba ngo uruwera Imana nyiringabo isi. Ariko iyo uhinze ugatera imirama utubuto, ugatera imbuto z'ibishyimbo abafite imirima, wajya kubona ukabona usaruye imifuka, warabibye ibiro 2 gusa byonyine. Ni wowe wagiye mu butaka urangije umeza izo mbuto. Ibyo byose ni imbaraga z'Imana. Imana yacu ushatse kubona imbaraga zayo, ibintu byose bikugose bihetse icyubahiro cy'Imana n'imbaraga z'Imana. Rero umuntu uzi Imana ye ntago abonera imbaraga z'Imana, ntago arebera imbaraga z'Imana mu bisubizo cyangwa mu migisha y'ibifatika, kuko imbaraga z'Imana yacu zirenze ibyo byose. Niyo mpamvu Habakuki yavuze ngo naho imitini itatoha, inzabibu ntizera imbuto, bagahingira ubusa imyelayo, ngo nta kabuza ko nishimira Imana y'agakiza kanjye. Imana yaduhaye ibintu byinshi byo kutuneza no kwerekana imbaraga zayo, ariko kuko amaso yacu rimwe na rimwe Satani aduhumisha ibifatika kugira ngo tutabona iby'agaciro Imana yaduhaye. Rero Imana yakoze ibikomeye ku buzima bwawe. Nawe ubwawe uri imirimo y'intoki z'Imana, uri imirimo y'intoki z'Imana. Wowe ubwawe nitaye uko waba umeze n'ubumuga waba ubana nabwo, uri imirimo y'intoki z'Imana. Mu yandi magambo, nawe ugaragaza imbaraga z'Imana, izina ry'Uwiteka rihabwe icyubahiro. Ikindi kintu kigaragaza umuntu uzi Imana ye, niko Daniel yavuze ngo abazi Imana yabo bazakomera
kandi bazakora iby'ubutwari. Ni abantu bemeye kugira ibintu bimwe bahomba, ariko ibyo bahombye ntabwo babihombye kuko batabikunda, ahubwo babihombye kubw'umusaraba. Kuri iyi ngingo ndagira ngo mvugeho utuntu duke dukurikira. Buriya hari ibintu tudakora ariko tutareka kubikora kubera agakiza, cyangwa ntitube tutabikora kubera umusaraba wa Kristo, ahubwo kuko tutabikunda. Amen. Ariko umuntu uzi Imana ye yemera kugira ibintu bimwe na bimwe ahomba, ariko intego zo kubihomba ari ubwami bw'Imana. Amen. Nureka kuryama, amen, ukareka kuryama, ufite inzu, ufite igitanda, wariye urahaze, ubundi ni rumaruma wakiryamiye. Ariko nureka kuryama ukaba ngo ngiye kurara nsenga, haleluya, uburiri bwiza ndabufite, n'inzu rwose irahari, ariko ishaka ryo gusengera umurimo w'Imana cyangwa abakozi b'Imana cyangwa abantu barushye, iyi si iriho abantu barushye, ukabagirira umutwaro, ibyo bintu nibyo uzahererwa ingororano. Ariko kuba mu rugo wabyuka ukabona nta byo kurya bihari, ugahita uvuga ngo ntangiye amasengesho yo kwiyiriza ubusa. Urabyutse ntiwabiraranye, wikubise umufuka w'amakara yashize, gaze yashize, umuceri washize, akawunga kashize, ibirayi ntabyo, ibitoki ntabyo, nta n'igihumbi ufite ngo ugure n'ibitoki by'iburi kiro n'amakara ya magana ngaho uteke. Ugahita uvuga uti nyagiyemo, Mana urebe kwitanga kwanjye, Mana umpe umugisha niyirije kubwa. Ibyo ngibyo ntabwo Imana ibireba. Haleluya, amen. Umuntu uzi Imana ye, haleluya, ni umuntu amahitamo y'ibyo ashobora gukora no kudakora. Ibyo byose intego nyamukuru ni ubwami bw'Imana. Umuntu uzi Imana ye rero ntibazakubeshye, bano bose mubona b'abanyembaraga, bano bose mubona bamaze kugera ku rundi rwego mu buryo bw'umwuka, bafite ibintu bahombye. Haleluya. Mu yandi magambo bafite ibintu bigomwe. Rero abakristo bamwe, simvuze iyo tuvuga tukajeneraliza, ariko Imana ijya idufasha ntugashyira abantu bose mu gatebo kamwe. Amen. Ntitugashyira abantu mu gatebo kamwe. Ndavuga abakristo bamwe na bamwe barashaka kuba muri ibi by'akagakiza, ariko nta kintu na kimwe bigeze bigomwa. Reka no kuvuga guhomba, wenda mvuge kwigomwa da. Amen. Abantu barashaka kuzura imbaraga z'umwuka wera, kandi arya kuva mu kwa mbere kuzageza mu kwa 12. Ntago nje gucira urubanza abatajya biyiriza. Hari abantu batiyiriza kubw'uburwayi, kubw'intege nke, kubw'imyaka, n'abandi Imana yahanguye. Amen. Umuntu kuva ku itariki ya mbere kugeza ku ya 31 z'ukwezi kwa 12 ngo arashaka imbaraga, ndashaka kuririmba nka runaka. Hari ahantu utazigera ugera niba udashaka gufata n'iminota 30 yo kubana n'Imana ku giti cyawe. Ngo ukeneye kuzabona imbaraga z'Imana, ngo ukeneye amavuta, nta mavuta azakuzaho. Uzarinda wivira muri uyu mubiri ukibereye umunyantege nke. Ariko umuntu wese muri ubu bwami bwa data uzi Imana ye, uwo wabonye n'uwo uzabona, uzamenye ko afite ibyo yigomwe n'ibyo yahombye kubwo uyu musaraba. Ntago nshatse kujya muri detail ngo uvuge ngo guhomba ibi, ntago naje kwigisha icyigisho cyo guhomba iby'isi ku bwa Kristo nk'uko Paulo yabyandikiye Abafilipi ibice 3 guhera ku murongo wa 7. Oya, ngo ibyarindamu yanjye. Uzi ko Paulo yemeye no kudashaka gusa. Paulo ntago yigeze ashaka abaza amateka, kandi ntago yari afite impamvu zatuma adashaka, ahubwo we yaravuze ngo abashaka gushaka nibagende bashake. Ariko njyewe, haleluya, namaze guhinduka imbata ya Kristo. Rero aravuga ngo ibyarindamu yanjye
byampindukiye igihombo kubwo gutunga Kristo. Umuntu wese uzi Imana ye yemera kugira ibyo ahomba, yemera kugira abahomba. Bishobora kuba ibintu cyangwa abantu, kandi igihombo cyose kirababaza. Uzi kureka inshuti yawe y'amagara, uzi kureka ibyakunezezaga, ariko ngo simbikora kubwo umusaraba. Mu yandi magambo, kubwo ubwami bw'Imana, kugira ngo izina ry'Imana ridatukwa ku bwanjye. Ingororano zirahari bene data. Niba ufite ibyo wahombye n'ibyo wigomwe, ariko navuze ngo hari ibyo udakora kuko utabikunda, ibyo ngibyo ntabwo birimo. Amen. Hari n'ibyo udakora kubw'amaburakindi, ibyo nabyo ntibirimo. Ariko ibyo wigomwe kubw'umusaraba, ingororano mu bwami bwo mu ijuru zirahari. Icya kane nkasoza, abantu bazi Imana yabo, ubuzima bwabo bayoborwa, mu gihe cy'abatubanjirije bayoborwaga n'inkingi y'igicu. Muri iki gihe turimo tuyoborwa n'Umwuka Wera. Umuntu uzi Imana ye yemera kuyoborwa n'Imana, yemera kuyoborwa n'Umwuka Wera. Imana ihabwa icyubahiro. Haleluya. Umuntu uzi Imana ye ntago abaho mu buzima bw'akajagari. Ndabusobanuraho gato. Kubaho mu buzima bw'akajagari ni ukuba nk'ikigenge, ukabyuka ukajya aho ushaka, ugakora ibyo ushaka, mbese ukabaho mu buzima wishakiye budafite umurongo genderwaho. Umuntu uzi Imana ye niyo yaba atabuze uburyo, ariko urugendo rwe rwose agisha Imana inama. Nta muntu uzi Imana ye ubyuka mu gitondo ngo ajye gufata kredi muri banki. Umuntu umwe ngo yigeze gusenga, yarafashe kredi muri banki abura ubwishyu. Ngo amaze kubura ubwishyu, ngo ajya gusenga, abwira Imana ngo Mana, yari umunyamasengesho, abwira Imana ngo Mana, kredi mereye nabi. Imana iti yo kredi wayifashe rya, ariko ntigeze mbimenya. Mu yandi magambo, ntago yasenze. Burya si uko utajya mu kintu ngo kigire ikibazo, ariko iyo wakigiyemo Imana hari icyo yakikuyoboyemo, ikurwanira intambara zose uzahura nazo muri icyo kintu. Imana ishimwe. Umukobwa aragira atya, yahura n'umusore ntasenze, ntabajije Imana. Simvuze ngo uzumbaze ngo Merve nuriya cyangwa suriya, oya, iyo kese ntago nayishobora. Mu gitondo kare kare bamara kubana induru zavuga, bakoze ibima. Imana yaranshutse ku kidendezi, ntiyavuze ubukwe. Ubwo bukwe wabanje kubusengera, uwo muntu wabanje kumushyira imbere y'Imana. Si nuko utasenga bikagenda gutyo, ariko nakubwiye ngo niyo byagenda gutyo Imana irabyirengera. Haleluya. Rero kuri iyi ngingo ndagira ngo wikoreze Uwiteka urugendo rwawe rwose, ibyawe byose, plani zawe zose, ujye uzereka Imana ikuyobore. Umugaragu w'Imana Dawidi yanze gukora kuri Sawuli. Amen. Aravuga ngo sinakora kuwagize ute, kuwasizwe. Yari afite uburyo bwo yamutera icumu agapfa, ariko aravuga ngo simukoraho. Oya, haleluya, Imana itabimpora. Rero iyo umuntu azi Imana ye, buri etape yose y'ubuzima bwe afata umwanya wo kuyisengera, akabwira Imana ngo Mana, yobora intambwe zanjye zose. Iyo umuntu ayobowe n'Imana mu ntambwe ze zose, niyatsikiye, niyavunitse, Imana iramusindagiza. Ingaruka bamwe bagenda bahura nazo nuko banze, abatazi Imana yabo barabyuka bakikorera ibyabo, barabyuka bakivugira ibyabo, barabyuka bakagenda, barabyuka bagakorera ibyo bashaka kuko batazi Imana yabo. Ariko ikintu kimwe kizakwereka umuntu uzi Imana ye nuko ibintu bye byose yemera ko Imana imuyobora. Kandi Imana ikuyoboye ishobora kukubwira ngo hagarara, kandi wumvaga wagenda. Ishobora kukubwira ngo icara, wumvaga wahagarara. Ishobora kukubwira ngo haguruka, kandi wumvaga wowe atari igihe cyo guhaguruka. Rero twemerere Mwuka Wera akomeze atuyobore. Akanyuma nsorejeho, umuntu uzi Imana ye nta kintu na kimwe yirata kubwe, ahubwo ibyirato bye n'umusaraba.
reka nze babwire bene da, kuvuga ngo njyewe mfite imbaraga, njyewe ibiganza byanjye birashyushye muze mbibakozeho, reka nze nkubwire ibyo biganza byawe birakonje. Haleluya. Kuvuga ngo njyewe narambitse ibiganza ku mugore aratwita arabyara, reka nze nkubwire Pawulo yaravuze ngo sinjye uriho. Haleluya. Aravuga ngo ni Kristo uri muri nje. Yemwe baririmbyi, ijwi ryawe nta jwi ryawe. Haleluya. Ugira ngo hari ikintu dufite tutahawe. Amen. Kuba nahagarara imbere yawe nkavuga ibi ngibi ntago nabivukanye. Haleluya. Kuba nabwiriza ngo mugakoma amashyi ngo mfite amavuta adasanzwe, reka nze nkubwire gukoma amashyi si ikimenyetso cy'amavuta. Amen. Haleluya. Kuba nabwiriza mukazamura intebe ntago ari ikimenyetso cy'uko mfite amavuta, ahubwo ni icyubahiro cy'Imana mu bantu bayo. Haleluya. Rero umuntu uzi Imana ye ntacyo yirata, ahubwo yirata umusaraba. Abirirwa bamamasa njyewe ndebaho, njyewe ungeze imbere ibitangaza birakwereka. Wamera nka wa muntu wahamagaye abafite ubumuga bwo kutagenda no kutabona, arababwira ngo ejo muzaze nzabakiza, nzakora ibitangaza. Ariko mbere ngo yabikoreshwaga n'Imana, yibagirwa yuko abikoreshwa n'Imana, atangira kubyiyitirira ngo barabazana afite ubumuga bwo kutagenda, bwo kutabona, bw'ingingo n'ibindi. Ngo bahageze arakabakaba, araheba, ajya gusenga ati Mana wankoze ibiki uyu munsi. Aramubwira ngo wababwiye ko ari wowe bazaza ukabakiza, rero njyewe sinari mpari kuko wowe ufite imbaraga. Reka nze mbabwire bene da, turi abantu buntu twambaye umubiri. Icyo Imana yashima kunkoresha yagikora mu cyubahiro cyayo no mu mbaraga zayo. Ntabwo ari ngiye kwirata ibitangaza, ntabwo ari ngiye kwirata amavuta, ntabwo ari ngiye kwirata gusengera abarwayi. Nabasengera ariko sinkiza. Haleluya. Rero abantu bazi Imana yabo bameze nka kwa kundi Pawulo yavuze ngo umuntu namara kugabura iby'Imana nashoje ajya avuga ngo njyewe ndi umugaragu. Haleluya. Rero umuntu uzi Imana ye ntacyo yirata. Ibiganza bishyushye ntabyo dufite, Imana ishimwe. Amavuta n'ay'Imana si ayacu. Haleluya. Amaso y'umwuka n'ay'umwuka nyine si aya mama Erive, amatwi y'umwuka si aya mama Erive, ni amatwi y'umwuka nyine. Rero byose Imana ishobora kugukoresha, ibigukoresha kubw'icyubahiro cy'izina ryayo gusa. Ntabwo ibigukoresha ngo wirate wowe ubwawe, ahubwo ibigukoresha kugira ngo izina ry'Uwiteka rihabwe icyubahiro. Abazi Imana yabo bazakomera no muri ibi bihe by'imperuka. Abazi Imana yabo ibigusha abandi ntibizabagusha. Abazi Imana yabo ibitwara abandi ntaho bizabajyana. Abazi Imana yabo bazagenda ntibazacogora, bazagenda basubizwa mu imbaraga. Umwami Imana akomeza abimenyekanishije, buri wese akomeza amenye Imana ye. Haleluya. Umenye Imana yawe, uyizere, uyiringire, kandi ukomeze uyihamye ku manywa na nijoro. Turagushimye Data wa twese uri mu ijuru, ducishijwe bugufi kuko izina ryawe ari iryera. Dutambukije ijambo ryawe, turasenze kugira ngo muri ibi bihe bya nyuma Uwiteka uduhe gukomeza kwegera ya ntebe y'ubuntu bwawe, kugira ngo turusheho kugenda dusobanukirwa, kugira ngo tugende turushaho kungura ubwenge, kugira ngo tugende turushaho Uwiteka gusobanukirwa imbaraga zawe n'ubushobozi bwawe, kugira ngo turusheho kugenda dusobanukirwa n'ukuri, kuko twebwe tumenya agace, ariko nyagora ku ngoma dufite isezerano yo kuzagenda utwiyereka, utwigisha, udusobanurira muri byose. Duhe rero kumera Uwiteka nk'abubatse kuri rwa rutare. Abazi Imana yabo n'abubatse kuri rwa rutare. Abazi Imana yabo n'abamaze kugira ibyo bahomba kubw'umusaraba. Abazi Imana yabo ntacyo birata usibye umusaraba. Abazi Imana yabo Uwiteka ukuri ku ijambo ryawe ntago bakugurana n'ibidafite umumaro. Twigishe
uduhishurire muri ibi bihe bya nyuma turushaho kugenda uko ushaka no gukora ibyo ushaka tutitaye ku bandi ndetse no ku by'isi ibibona, isi uko ibibona siko ijuru ribibona, kuko uhereye mbere na mbere umwuka wera uko ashaka nibyo bikwiriye, kuko umwuka wera azi ibyo data akunda. Umwuka wera tuyobore kandi utwigishe, uturinde urucantege mu bihe bya nyuma, uturinde mwami wanjye bidafite umumaro bidukurura bishaka kudukura mu bwiza bwawe. Abasubiye inyuma bongere bakomezwe nawe, abacitse intege ubasubize mu imbaraga, n'abaguye ubabyutse, abagenzi batangiye kunanirwa ubamanurira amazi y'ubugingo kugira ngo babyuke barye bagende, kuko urugendo rukiri rurerure. Ducishijwe bugufi, mwuka wera uhishurire buri wese icyo uvuganye nawe mu ijambo, kuko twebwe tutazi kuvuga uko bikwiriye, ariko mwuka wera uzi gusobanura neza kuruta amagambo yacu. Icyubahiro kibe cyawe none n'ibihe bidashira. Amen. Imana ibahe umugisha.